Reka tubasuhuze tubahe ikaze kuri YouTube channel Amategeko yacu. Ni urubuga rugufasha kumenya amategeko ndetse kugira ngo unabisangize n'abandi, hanyuma twese dukomeze kumenya amategeko kandi bitugirira akamaro mu byo dukora bya buri munsi, kubera ko nta muntu witwaza ko atazi amategeko. Turabashimira cyane ko mukomeje kudukurikirana. Turashimira ibibazo mutugezaho, inyunganizi ndetse n'amatopics mutugezaho ngo tuyaganireho. Hanyuma kandi twizera ko tuzakomeza nyine kubana kuri no YouTube channel Amategeko yacu mu biganiro bitandukanye bivuga ku mategeko. Nkibutse ko wakanda subscribe ndetse ukanakanda kutugira ubonaho ku ruhande, kugira ngo ibiganiro byacu bikomeze bikugireho ndetse ukomeze no kubisangiza abandi. Uyu munsi tugiye kuganira ku kintu cyitwa ihanagura busembwa. Abantu benshi bakomeje kutwandikira batubwira bati mu biganiro byiza mwagiye mudutegurira byatugiriye n'akamaro, ariko muzadutegurire n'ikiganiro kivuga ku ihanagura busembwa. Uyu munsi rero twabiteguye, tugiye kubibagezaho. Ubwo umuntu wafite comment muzikire aho hasi mu ma comment mutugezeho ibibazo cyangwa se munatubwire icyo mubitekerezaho, hanyuma nabandi babishaka cyangwa se bafite nk'ubuhamya bifuza kuduha ibibazo bafite by'amategeko cyangwa se ubujyanama bakeneye, umwana binyuza no kuri email yacu ariyo amategeko yacu @gmail.com. naho mukanya rero tuganira ku ihanagura busembwa. Murakoze cyane, reka tuganire ku ihanagura busembwa. Twizera ko abadusabye iyi topic ndetse n'abantu muri rusange bari gukurikira kino kiganiro bibagirira akamaro mu kiyungura ubumenyi ku cyo amategeko y'u Rwanda avuga ku ihanagura busembwa. By'umwihariko muri kino kiganiro turasubiza ibibazo bigeze nko kuri bitandatu. Icya mbere, turi bwibaze ngo ubundi ihanagura busembwa rivuze iki, rimaze iki? Turibaza kandi tuti ubundi ihanagura busembwa ninde uryemerewe, yemerewe bandi, ese hari abataryemerewe? Ikindi kintu turi busubize muri kino kiganiro no kwibaza ngo usaba ihanagura busembwa agomba kuba yujuje iki, ni izihe condition, ibihe bintu agomba kuba yujuje kugira ngo abe yabasha gusaba ihanagura busembwa? Ubwo turi bunibaze tunasubiza ikibazo kivuga ngo bisabwa bite, bisabwa hehe, bisabwa nande, mu buhe buryo bisabwa ndi? Ibyo nabyo turaza kubisubiza. Noneho tuze no kurebera hamwe iyo uwabisabye yabyemerewe bimumarira iki. Hanyuma dusoze tunareba ngo ese mu gihe wabisabye yakabyemererwa bishobora no kugira, wenda ubwo turavuga mu gihe wasabye ihanagura busembwa akaryemererwa, ese nyuma bishobora kubaho ko ryaseswa, wenda kubera impamvu runaka tuza kurebera hamwe? Ese iyo umuntu wari waremerewe ihanagura busembwa kubera impamvu tuza kurebera hamwe risheshwe rikavaho bigenda bite? Ngibyo ibintu tugiye kuvugaho muri kino kiganiro cyacu kwihanagura busembwa. Nizera ko biza kubagirira akamaro cyangwa se ababisabye biza kubafasha. Reka duhere ku kibazo cya mbere, aho twibaza ngo ihanagura busembwa rimaze iki. Ubundi nk'uko mubizi, ubwo busembwa tuvuga hano ni ubusembwa umuntu akomora ko kuba yarakatiwe n'inkiko agahamywa ibyaha byaramuhamye n'inkiko mu buryo bunavuga budasubirwaho. Noneho uko kuba warahamwe n'ibyaha, warakatiwe n'inkiko, hari uburenganzira bikwambura. Ngira ngo ni kenshi mujye muhura n'abantu cyangwa se namwe, ngira ngo ni gake wasanga umuntu wenda mu badukurikiye muri kino kiganiro, ni abantu bake batari bajya gusaba icyo twita icyemezo kigaragaza ko umuntu yafunzwe cyangwa atafunzwe, ibyo bita ngo extrait de casier judiciaire. Ni abantu bake batarajya kugisaba. Buriya impamvu bagisaba niyo mpamvu ya kino kiganiro turimo. Baba bagira ngo barebe ngo ese uyu muntu kubera serivisi uri gusaba runaka, ushobora kuba urimo gusaba visa, ushobora kuba urimo gusaba akazi, ushobora kuba urimo gusaba kwiyamamaza gutorwa, ibintu byinshi bitandukanye. Bavuga ngo mu byangombwa udepoza urazanamo extrait de casier judiciaire. Baba bagira ngo bamenye ngo ese uyu muntu yarafunzwe cyangwa ntiyafunzwe. Nibasanga warafunzwe bishobora kuba utemerewe ibyo bintu uri gusaba.
ubwo deja no uburenganzira ugiye kwamburwa kubera ko wakatiwe n'inkiko zaguhamije ibyaha bityo ukaba utemerewe kuba wagira uburenganzira kuri kuri service runaka noneho rero reka turebere hamwe wenda cyangwa se reka ntanga ingero za bumwe muri ubwo burenganzira urugero mwese murabizi ko umuntu wahamwe n'ibyaha wakatiwe n'inkiko agafungwa nibura cyangwa se agakatirwa igifungo nibura kirenza amezi atandatu ntashobora kuba umukozi wa leta muri rusange ntushobora kuba umukozi wa leta ntushobora gukorera inzego za leta warafunzwe ugakatirwa igifungo kirenza amezi atandatu uwo ni umuziro uterwa nuvuga ngo ufite ubusembwa butuma ufite imiziro ituma utabona ubwo burenganzira bwo kwitwa umukozi cyangwa se gukorera inzego za leta ngo n'urugero rwa mbere ntushobora kwiyamamariza kuba perezida wa Repubulika ntushobora kuba umusenateri ntushobora kuba umudepite bwose ni uburenganzira udashobora kubona kubera ko wafunzwe igifungo kirengeje nibura amezi atandatu ntushobora kwiyamamaza mu nzego z'ibanze kuko mu itegeko rigenga amatora bavuga ko ugomba kuba uri inyangamugayo noneho wajya kureba uko basobanura inyangamugayo n'iki muri kriteria zo kuba inyangamugayo no kuba utarafunzwe nibura igifungo kirengeje amezi atandatu deje urumva ntushobora kwiyamamaza ngo utorwe mu nzego z'ibanze ubu ni umuziro kubera ubwo busembwa bwo kuba warafunzwe ntushobora kuyobora koperative itegeko ribigenga rivuga ko kugira ngo ube wayobora koperative ugomba kuba utarafunzwe nibura amezi donc utarafunzwe igifungo kirengeje amezi atandatu ntushobora kuyobora umuryango utegamye umuryango utari wa leta NGO cyangwa se association byo twita kuba representant legal kuba uhagarariye umuryango imbere y'amategeko ugomba kuba utarafunzwe igifungo kirengeje amezi atandatu so, uburenganzira wamburwa no kuba warafunzwe ni bwinshi cyane ariko rero kubera ko amategeko yacu nayo agomba kuba akemura ibibazo nk'ibyo ngibyo nubwo wafunzwe nubwo wakatiwe n'inkiko ariko baravuga bati uyu muntu mu gihe yafunzwe akarangiza igihano cye neza akitwara neza muri societe amategeko amuhana none ubundi bubasha bwo kuba yavuga ati iyi miziro ni muyinkureho ubusembwa ni mubunkureho aribyo twise ihanagura busembwa nibyo narafunzwe nibyo nakoze ibyaha ariko narihanye narahanwe nisubiyeho none ndashaka kuyango nongere mu muntu nanye mfite uburenganzira muri societe ni munkureho buno busembwa aho rero niho hazira mu kino kigano cyacu umuntu akaba yajyana no gusaba icyo twita ihanagura busembwa none reka turebere hamwe ihanagura busembwa tumaze kuvuga uko risabwa ariko mbere na mbere ni nduru yemerewe itegeko rivuga ko umuntu wese anga nivuga itegeko ubwo turimo gukoresha itegeko ryitwa procedure penale cyangwa se itegeko ryerekeye imiburanishirize y'imanza z'inshinja byaha ni ryo rivuga kwihanagura busembwa noneho rikavuga ko rero umuntu wese wahawe igihano ashobora gusaba ko yahabwa ihanagura busembwa noneho akarebwa ko yujuje ibisabwa iyo tugiye mu ngingo ya 246 y'itegeko ryerekeye imiburanishirize y'imanza z'inshinja byaha niho bavugamo ibintu ushaka ihanagura busembwa agomba kuba yujuje kugira ngo ahabwe ihanagura busembwa bavuga yuko ihanagura busembwa rishobora gutangwa iyo hashize imyaka 5 kandi muri icyo gihe uwakatiwe akaba yarakomeje kugaragaraho ibimenyetso nyakuri by'imyifatire myiza aha murabyumva no kuvuga ngo nibura imyaka 5 uhereye igihe warangirije igihano cyawe kandi ukaba warakomeje kugaragaraho imyitwarire myiza muri societe iyi myaka 5 rero uburyo bayibara n'ubundi ino ngingo desacranesis niyo ikomeza ibivuga bavuga ko kuva ku munsi imikirize y'urubanza rumuhana rutagishoboye gusubirwaho kuwakatiwe
igihano cy'ihazabu cyangwa se igihano cy'imirimo inyungu rusange. Ni ukuvuga ngo murabizi ko hari umuntu ukatirwa igihano agakatishwa aganishwa gusa ihazabu gusa cyangwa se aganishwa imirimo inyungu rusange ntahanishwa igifungo, ariko bitavuze ko atakatiwe. Ni ukuvuga ngo uyu muntu nawe yakatiwe, ariko kugira ngo ikintu cy'uko yakatiwe n'inkiko kimuveho, imyaka itanu batangira kuyibara uhereye ku munsi rwa rubanza rwamukatiye rwabaye ntakuka, noneho bakabara imyaka itanu. Icyo gihe imyaka itanu ishize yaritwaye neza, ashobora gusaba ihanagura busembwa. Aho ni ku muntu utakatiwe igifungo. None ku muntu wakatiwe igifungo kuva ku munsi yafunguriweho burundu, cyangwa se kuva ku munsi yaboneye ifungurwa ry'agateganyo iyo atigeze aryamurwa ku wakatiwe igihano cy'igifungo. Nubwo noneho kuri wabandi noneho cyane cyane abangabe nabo tuvuga cyane kuri wa muntu wakatiwe igifungo, kuva ku munsi yafunguriweho burundu, ubwo nuvuga ngo ku munsi yarangirijeho igihano cye, cyangwa se igihe yahawe ifungurwa ry'agateganyo, ubwo kuva kuri uwo munsi yariherereweho, babara imyaka itanu bakareba ko yitwaye neza. None icyo gihe bimuhesha uburenganzira bwo kuba none yasaba ko ahabwa ihanagura busembwa. Ubwo twagira ngo twumve ngo imyaka itanu ihera hehe, ngira ngo byumvikane ko kwahawe igihano kitari icyo gufungwa, wenda agahabwa ihazabu yarakatiwe n'inkiko, ariko yahanishijwe ihazabu cyangwa se yahanishwa imirimo rusange. Ubu ngubu imyaka itanu ibarwa duhereye igihe urubanza rwabereye itegeko rwabereye ntakuka. Noneho kuwahawe igifungo imyaka itanu ibarwa duhereye igihe yafunguriwe, ubwo nuvuga ngo yarangirije igihano cye, cyangwa se igihe yahereherewe ifungurwa ry'agateganyo, ariko nanone akaba atarigeze yongera kugira ngo abyice bamusubizemo. Ubwo nibwo tutangira kubara imyaka itanu kugira ngo tumenye ko igihe yaba afite uburenganzira bwo gusaba ihanagurwa busembwa. Noneho hari ibindi rero bisabwa kugira ngo nyine arihabwe. Ubwo tubonye igihe yarisabira, igihe aba yemere kurisaba, ariko noneho mu kurisaba hari ibindi asabwa. Tugeze ku ngingo ya 247 ya itegeko ryerekeye imiburanishirize y'imanza z'inshinjabyaha cyangwa se criminal procedures. Bavuga ko ngo uretse mu gihe igihano cyaba cyarashaje, uwakatiwe agomba kugaragaza ko yishyuye amagarama y'urubanza, ihazabu n'indikiza kababaro cyangwa se ko yabisonewe. Ubwo nuvuga ngo ibi bintu byose agomba kuba yarabikiriyarinze, agomba kuba yarabyishyuye kugira ngo asabe ihanagura busembwa. Noneho kavuga ngo iyo wakatiwe atabonye igihamya cy'uko yishyuye cyangwa se yasonewe, agomba kwerekana ko atakibikurikiranweho. Noneho mu gihe none yaba ari umuntu utishoboye, agomba kwerekana icyemezo gitanzwe n'ubuyobozi bufite ububasha. Noneho akerekana ko impamvu atishyuye ari uko ari muri kategori cyangwa se ari mu cyiciro cy'abatishoboye, noneho akaba yahabwa ihanagura busembwa mu gihe yaba atarishyuye amafaranga kubera ko ari muri kategori y'abatishoboye. Ubwo muri rusange no kuvuga ngo ubwo tugeze ni ya myaka itanu kuva aho urangirije igifungo, noneho cyangwa se aho waherewe ifunguro ry'agateganyo, ikindi ugomba kuba warishyuye amagarama y'urukiko, warishyuye indishyi z'akabaro waraciye muri urwo rubanza, ndetse warishyuwe n'ihazabu. Kugira ngo izo ni kondisi ugomba kuba wujuje mbere yuko ujya no kubisaba mbere na mbere. Noneho ibyo ngibyo reka tubiveho, ahubwo tujye kureba ngo arabisaba hehe, arabisaba gute. Ahangaha turabisanga mu ngingo ya 250. Baravuga ngo uwakatiwe asaba ihanagura busembwa abyandikiye urukiko rukuru ngo ni High Court, cyangwa se urukiko rukuru rwa gisirikare, aho ni ku manza zaciwe n'inkiko za gisirikare. Ubwo nuvuga ngo aho niho abisaba, ntabwo uzajya kubisaba mu rukiko rw'ibanze, ntabwo uzajya kubisaba mu rukiko rwisumbuye, ni mu rukiko rukuru cyangwa se mu rukiko rukuru rwa gisirikare, ku manza rwa gisirikare, ku manza zaciwe n'inkiko za gisirikare. Icyo gihe aho ngaho niho bisaba. Ubwo aha ngaha twavuga urukiko ruri kompeta yo gusabwa cyangwa se aho ugomba gusaba ihanagura busembwa. Noneho urukiko ruhita rukora dosiye rukayohereza ubushinjacyaha bukuru,
cyangwa se ubushinjacyaha bwa gisirikare aha ni kuri za manza zaciwe n'inkiko za gisirikare kugira ngo no ubushinjacyaha bugira icyo buvuga ku myifatire y'usaba ihanagura busembwa ubushinjacyaha bugomba kuba bwatanze igitekerezo kuri ubwo busabe mu minsi mu gihe kitarenze iminsi 30 kuva igihe bwa kire dosiye aha no kugira ngo urumva umuntu ushaka ihanagura busembwa mu byukuri hari uburenganzira aba yarambuwe yambuwe nuko yakatiwe n'inkiko yahamijwe ibyaha n'inkiko uyu muntu rero wamaze kuzuza ibindi bisabwa akaba ashaka gusaba ihanagura busembwa mu byukuri ntago akeneye gutinda cyane mu nzira akeneye gusubizwa uburenganzira nk'abandi bibene gihugu niyo mpamvu itegeko naryo riri mu protege riva ngo dutanga n'iminsi kugira ngo inzego ari bubisabemo nazo zihutisha ubusabe bwe kugira ngo uyu muntu yongere ahabwe asubizwe uburenganzira bwe kuko buriya uburenganzira bw'umuntu uburenganzira bwa muntu ni ikintu gikomeye cyane mu mategeko aha rero yandikira urukiko rukuru cyangwa se urukiko rukuru rwa gisirikare ku manda zacu n'inkiko za gisirikare noneho urukiko rwamara kubona ubusabe bwe rugakora dosiye rukayoherereza ubushinjacyaha ubushinjacyaha bufite iminsi 30 donc impamvu bayiha ubushinjacyaha hano bayivuze ni ukugira ngo bugire icyo bivuga ku myifatire y'usaba ihanagura busembwa aha rero ubushinjacyaha babuha iminsi 30 gusa kugira ngo bube bwamaze kugira icyo gutanga kuvuga icyo bubitekerezaho gutanga avi yabwo ruhiha urukiko noneho iyo minsi barwa kuva igihe ubushinjacyaha bwakiriye ubusabe bwakiriye dosiye y'urukiko ibasaba gutanga avi yabo kuri ubwo busabe gusaba ihanagura busembwa noneho urukiko rero urukiko aha turavuga urukiko rukuru cyangwa se urukiko rukuru rwa gisirikare iyo rumaze kubona avi y'ubushinjacyaha rufata icyemezo kuri ubwo busabe nabwo mu minsi itarenze ukwezi kumwe uhereye igihe ubushinjacyaha bwatangiye igitekerezo cyabwo uruvuga ngo ubushinjacyaha bwamaze gusubiza butanga avi yabwo urukiko narwo rufite iminsi 30 kugira ngo rube rwatanze narwo rwafashe icyemezo kuri bwa busabe bw'umuntu usaba ihanagura busembwa noneho iyo tugiye mu ngingo ya 251 urukiko mu gufata icyemezo narwo rufite iminsi 30 tugomba kurenza uhereye igihe ubushinjacyaha bwabasubirije urukiko rusuzuma ibyo bwabwiwe n'ubushinjacyaha ndetse bukanatumizaho wakoze ubusabe bukamwumva bukumva icyo bivugaho noneho rushobora kumwemerera cyangwa se rukamwangira mvuga ngo iyo rumaze guhabwa avi n'ubushinjacyaha avishobora kuza iri favorable cyangwa se donc ishobora kuza ivuga ati twasanze yaritwaye neza kuva yafungurwa yarangiza igihano cyangwa se kuva yahabwa ifunguro ry'agateganyo yitwaye neza none dusanze uyu muntu nta kibazo tubona mu kuba yahabwa ihanagura busembwa noneho icyo gihe cyangwa se kuvanga uyu muntu twasanze wenda yaritwaye nabi wenda yongiye gukora n'ibindi byaha cyangwa se yitwaye nabi muri rusange turasanga atahabwa ihanagura busembwa icyo gihe urukiko iyo rwabonye izo avi runahamagara wa muntu wasabye ihanagura busembwa kugira ngo nabaze atange nawe avuge nawe icyo bitekerezaho ese ko bavuze ko yitwaye nabi urabivuga ko iki iyo bavuze ko yitwaye neza byo ndumva nta kintu kinini cyane yabivugaho noneho nyuma yo kumwumva urukiko no rukaba rwafata icyemezo kimwemerera cyangwa se kimwangira ihanagurwa usembwa noneho itegeko rikomeza rivuga ko muri ingingo ya 251 iyo isabwa rya mbere ritemewe kubera ko igihe cyateganyijwe mu donc ya minsi ya myaka 5 agomba kumara wenda itubahirijwe gusaba bundi bushya bitangira iyo cyagihe nyine itegeko ryateganyije imyaka 5 gishize icyakora igisabwa ryihanagurwa busembwa ritemewe kubera izindi mpamvu ntirishobora kongera gusabwa nibura hadashize imyaka 2 aho ni mu gihe wa muntu yangiwe bitewe n'impamvu yangiwe ashobora ko yaje kurisaba ataruzuzo ya myaka icyo gihe basaba ko abanza akagenda akajya kuzuzo ya myaka kugira ngo abone kuza kurisaba ariko iyo bamwangiye kubera izindi mpamvu zitandukanye icyo gihe mbere yo gusaba yongera gusaba nibura nyuma y'indi myaka 2 nibwo yongera gusaba bundi bushya noneho reka turebere hamwe uyu muntu yasabye yaryemerewe
ese kuba yemerewe yari yemerewe ihanagura busembwa bimumara iki bige biragira izihe effects iyo umuntu yemerewe ihanagura busembwa bimukuraho igihano n'inkurikizi zacyo zose aha bivuze iki bwa busembwa ya miziro yo kuba yarakatiwe n'inkiko hita imuvaho uyu muntu noneho bya bintatemerewe yabikora kakazi ka leta yakabona kwiyamamaza mu nzego ngo atorwe yabikora kujya mu kuyobora koperative yabikora kuyobora umuryango utari wa leta yabikora kuba umudepite umusenateri yabikora numva ngo bwa burenganzira yari yarambuwe no kuba yarahamwe n'ibyaha inkiko zaramukatiye ubu noneho ubwo ihanagura busembwa iyo amaze kuryemerwa n'urukiko iyo miziro iba imuvuyeho akabibona dusoza none katurebire hamwe noneho birashoboka yuko bashobora kumuha iryo hanagura busembwa ariko yagira hanze akitwara nabi itegeko hari cyo ryabivuzeho aha ni mu ngingo ya 253 bavuga ko ihanagura busembwa rikurwaho iyo uwo wari wararihawe ahanishijwe mu myaka 5 kuva ihanagura busembwa ritanzwe igifungo ku cyaha giteganyirijwe igihano cy'igifungo kingana cyangwa se kirenze imyaka 5 nuko uvuga ngo iki baguhaye ihanagura busembwa ya miziro yakuvuyeho usubiye mu kazi ukoze bya bindi byose amategeko akwemerera urabikoze ariko noneho uhereye ku munsi wari guhaye iyo mu minsi imyaka 5 ikurikiraho ukoze ikindi cyaha gihanishwa nibura igifungo kuva ku myaka 5 kuzamura ihanagura busembwa riraseswa aha twumvikane neza guseswa bivuze iki itegeko rivuga yuko iyo rikuweho rifatwa nk'itarigeze ribaho no kuvuga ngo uhitumera nk'umuntu nubundi utarigeze urihabwa bivuze ngo iki niba hari nk'uburenganzira wahawe kubera ko nyuma kwako waje kubona ihanagura busembwa tuvuye nk'urugero wasubiye mu kazi ura applyinga ubona kazi waratowe kwako basanze ko yamiziro rufite yakuvuyeho icyo gihe uhita unatakaza ubwo burenganzira bwose kuko bahita bafata nk'aho ritigeze ribaho icyo gihe n'uburenganzira wongeye gusubizwa nyuma yo kurihambwa bwose uhita ubutakaza ibi bivuze ko umuntu wahanagura busembwa ni umuturage ugomba kwigengesera akitwara neza muri sosiyete kugira ngo ikizere yagiriwe n'amategeko atongera kugitakaza ryahanagura busembwa rikamuvaho akongera akaba nk'umuntu noneho nawe ufite ubwa busembwa ndizera ko byumvikanye so reka mbashimire cyane rero reka nizere ko mu byumvishe turabizi ko hari abantu benshi kubera impamvu zitandukanye bagiye bakatirwa ibihano n'inkiko bagahamwa ibyaha bitandukanye turabizi ko abo bantu kubera ko bahamwe n'ibyaha bafite imiziro ntibashobora gusaba akazi muri leta ntibashobora gutorwa ntibashobora bafite uburenganzira bwinshi bambuwe no kuba barahamwe n'ibyaha itegeko ryaciye inkoni zamba riravuga riti ariko nubwo hamwe n'ibyaha ntabwo uri igicibwa muri sosiyete itware neza nyuma y'igihe runaka wemerewe kuba wazana no kongera ukaplayinga ugasaba yuko iyi miziro watewe n'ibyaha wakoze ikuvaho ubwo murabyumvishe ko mushobora kongera kwaplayinga noneho mugasubirana uburenganzira bwanyu ya miziro ikabavaho ariko nanone mwamara kwemererwa ihanagura busembwa mukitwara neza kugira ngo iyi faveri mwari mugiriwe yo gukurwaho ubusembwa itongera igakurwaho noneho mugasubira muri ya status yo kuba witwa kuri umuntu ufite imiziro ufite ibintu utemerewe kumenya amategeko n'icyo bimaze bitumye umenya aho wasabira ihanagura busembwa ibyo ugomba kuba wujuje icyo bisaba ndetse n'uko ugomba kwitwara mu gihe urihawe nizere ko ibyo byose muri kino kiganiro byabashije gusobanuka reka mbashimire cyane mbibutsa ko abafite comment kuri ibi tumaze kuganira muzidushyiraho hasi turazisoma tuzirebe tubasubize abafite ikibazo cyihariye wumva utakira hano muri comment hasi wakijyana muri email amategeko yacu @gmail.com hanyuma ikindi ni ugukomeza gukanda subscribe niba utarayikanda gusharinga buno bumenyi n'abandi bantu hari abantu benshi bakeneye ano makuru wayabashare kugira ngo nabo babimenye kugira ngo nabo bayabeneficie hanyuma
nkakubwira ngo ibindi biganiro biracyakomeza kuza ubwo ugisura YouTube channel yacu urebe ibiganiro byashye twashyizeho hanyuma umenye amategeko. Reka mbashimire cyane naho ubutaha.